Nongeye kubasuhuza mwese mudukurikirana kuri MusicHouse-GH. Dana kugira ngo twigane gucuranga gitari nk'ibisanzwe nta cyahindutse. Uyu munsi njya kubigisha indirimbo. Hari umuntu wasabye ko nabigisha indirimbo ya King James. Ndagukunda. Rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo. Umva naguhobera gusa ngatuza. Rukundo rwanjye rubavu rwanjye oya ntukabishidikanyeho kuko ndagukunda. Katwiga uburyo ki bacurangira indirimbo. Ni indirimbo nziza, iraryoshye kwera. So reka twigane uburyo bayicuranga. Uri kuri guitar. Subscribe, share and comment. Sibyo? Ndagumereza umusanzu mu ngomba. Urebye video ntugende nyaboneka udakoze subscribe kandi utaramereza subscription. Kandi ukoroshye gashoboka. Murakoze. Reka rero twiga uburyo ki bayicuranga iyi ndirimbo yacu. Ubu ndayicurangira muri re. Ni umuzeo Katwige kwicuranga nicyo kintu cyatuzanye aha ngaha. Katwireho kapo. Bajya nkunda gukuraho kapo abayicurangiye. Nagarire nari nibeshye. Ni re bonifla. Kubera kwivanga icyongereza ni Gifaransa. Mbana biba byancanze nabyibagiwe, ariko ni re dièse kuko inire sibyo cyadushyiranga bita bibare dièse. This way re dièse kwa kano kaba kaja ngacuranga. This is a D sharp. It was played in D sharp. Ariko reka dukureho kapo kugira ngo tucurangire muri D major cyangwa se re majeur. Oh no, reka ducurangire muri do. Rekeza ko ari byo byiza. Gukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mvugamo. Umva naguhobera gusa ngatuza. Rukundo rwanjye rubavu rwanjye ibyo ntukabishidikanyeho kuko ndagukunda. Ni do finger style. No kuri babantu bari kwiga finger style ni gutyo. Do fata do bisanzwe umurongo umurya wa kabiri muri kaze ya mbere, umurya wa kane n'umurya wa gatanu. Sibyo turabizi ibyo dufata do yacu ndetse na so ibyo turabizi. Gatanu gatandatu rimwe fa hano hose. Gatatu gatanu kane sibyo fa uretse ko wanayifata gutyo. Tubiri twombi kaze ebyiri imirya ibiri yombi muri kaze ya mbere, umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri n'umurya wa kane muri kaze ya gatatu. Ntukabishidikanye.
inkoraho ntakikira. Ni ukuvuga ira minor mu Cyongereza. In English we say this is a C note, G note, A minor, as well as F note, or this way. Because of mixing of Do, C, two languages, it is becoming harder for me, but I'll try to make it clear. And whenever I do a mistake, kindly, sorry, apologize. I'll just try to make it clear and for you to catch something. Thank you. Do. It's sibyo. Reka rero mbere kubyo ndi kubikora. Strummy finger style. Nyende kwacha finger style yoro cyo nagakoze gutyo konda gukunda. Akoresha yoroshye ishoboka. Ni gutya. Narabiberetsemo ariko reka mbibereke nanone. Do yacu, G C, arangiza ukajya gutya. Ni gatanu, ubwo iyi ni bass, mufate ko yari bass kuko nakumisubiramo kenshi. Ni bass. Ngahita ukoresha ya miryo hasi ya lead. Ni gatatu kabiri gatatu rimwe gatatu kabiri, hano gasoza kuri gatatu. Ni gutya. Gatatu kabiri gatatu rimwe gatatu kabiri rimwe kabiri gatatu. Ndagukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mvugamo. Rimwe na rimwe nkora gutya. Ni ukuvuga gatandatu kane gatandatu gatatu kabiri gatandatu gatatu kabiri, ngahita nongera kwa kundi. Ya bindi bisanzwe. Kuko ndagukunda. Fa gutya nagutya. Sibose ibindi byo ugakomeza ukora. Birumvikana do ukubita ukoresha base ya gatanu. Fa ugakoresha base ya gatandatu cyangwa wakora gutya. Fa ya gutya ugakoresha base ya kane. So nawe ushobora kuyikora gutya ukoresha base ya kane, ariko wayikoze gutya ukoresha base ya gatandatu cyangwa se gutya base ya gatandatu. Sibyo ibindi byo ugakora bisanzwe. Tuno tunaberetse uburyo byisubiramo. Kuko ndagukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo. Umva naguhobera gusa ngatuza. Rukundo rwanjye rubaho rwanjye, ibyo ntukabishidikanyeho. Kuvuga kuko nda do fa so do. Da fa so la mineur. So fa so, then do. Itangira gute? Ntacyo. Reka duhere ku gace ka kabiri nako ntacyo bitwaye. Inkozeho numva umubiri undi yose kundeba biryohera umutima wanjye. No
mu bantu mba nuvurisha amaryanjye ni wowe mwambaro nambara nkaberwa kuba kure yawe niyo ndwara